muri worship team ugahura nabakuye akaboko kamwe akagasiga ku mutaye baririmba bakarira amarira akabare akavuga ko bakunda Imana ariko Yesu abyitegereje ikintu abantu mu mitima yabari ni jyaryo arva ngo umuntu nankunda azitondera ijambo rye ntaga ibimenyetso by'urukundo bizagaragarira mu ndirimbo nyinshi no kubyina cyane ntaga ibimenyetso by'urukundo bizagaragarira mu batuye menshi nabubatse inyubako nyinshi hoya ntaga ibimenyetso by'urukundo bizagaragarira kubabwiriza inkuba zigakubita ntaga ibimenyetso by'urukundo bizagahagararira mu bantu bavuga indimi cyane n'abahanuzi ntaga ibimenyetso by'urukundo bizagaragarira mu bashumba nabiyita ba bishop ibimenyetso by'urukundo bizagaragarira mu kwitondera ijambo ry'Imana abantu baravuga bakabwiriza batitondera abantu bashyira ijambo ry'Imana mu ndirimbo bakaziririmba batitondera bagera mu nzego zitandukanye mu itorero ariko wabakurikirana ugasanga n'ibitondera ijambo ry'Imana Yesu ashyizeho itandukaniro haba ngo insengero nizishake zigwira ibihugu abantu babivuge cyane abandi babyamamaza cyane babikorera amapibulisite cyane namenye kuko urumva yamutwaye atwite ngo agiye kumva ngo barabyara aravuga atawi ntunongeye gukora imirimo y'abagabo ngo bakibyara yumva irindi jwi Yosefu ni karame ntihungisha umwana na nyina kuko Herode agambiriye kwica uyu mwana na nyina Yosefu ahungisha Mariya ari kwitondera ijambo ry'Imana ndirimbo ya Hoziyana mu gitabo cy'ubwami handitsemo amazina Yaberina Enoke Aburahamu na Mose cyanditsa abahanuzi n'intumwa cumi n'ebyiri n'abahowe rya zina nanjye wanyanditsemo ntabwo nzi niba wayiririmba imbere ya Yosefu ntabwo nzi niba wayiririmba imbere ya Aburahamu babaye ubuzima badakunze kubera imbaraga zo kwitondera ijambo ni mu nkunda hari abagabo bagaragaje ko bakunda Imana mugabo bita Daniyeli ari mu bunyage ngo yabonye ibyo kurya by'i Babuloni biri mu rupfu harabe ngo sinzigera ndya ibyo kurya by'ibwa ngo ahitamo kurya ibiryo biciriritse n'abakene babona kandi ari ibwa ngo nzajyanywa amazi kuko ava mu mariba y'i Yerusalemu nzajya ndya n'ibishyimbo ngo bahubwo buzima abandi bajya ku meza ariko Daniyeli ari kwitondera ijambo ry'Imana ngo bigere ubwo abizira kubera imbaraga zo kwitondera ijambo ry'Imana ni mu nkunda muzitondera ijambo ryanjye nanjye na Data azabakunda hanyuma nashaka kubabwira ko abantu batazishobora kwitondera ijambo ry'Imana bazarimba kwasomye inkuru y'umugabo umwe bita Shimeyi. Shimeyi yatutse Dawidi yari rubanda ntiyari ntajyane nawe ntiyemere kubana nawe muri icyo gihe hanyuma Mefibosheti ageze ibwami baramubwira ngo uzajya usangira na Dawidi ku meza ye ni bande basangiraga Mefibosheti niwe wasangiraga na Dawidi uyu munsi ubugingo bwawe nibwo bwaje gusangira n'Imana haleluya haleluya Mefibosheti ngakajya sangira na Dawidi ari bwa bugingo ari we mwami ari yo mana hanyuma abwira Siba Siba ninde Siba ni umubiri arava ngo none uyu Mefibosheti kasangira n'umwami akabibwami Siba aje gukora iki Siba ni umugaragu w'ubugingo Siba ni umubiri umubiri niwe mugaragu w'ubugingo y'Imana iguhaye akazi y'Imana ikugiriye neza ibihaye umubiri wawe kugira ngo ubone icyo ukora hanyuma bikorera ubugingo buzabona Imana Haleluya. Hanyuma abahungu ba Siba n'abana Imana ishyira mu buzima bwawe. Arabakwanga. Arabakunegura. Arabakuvuga nabi.
arabagira neza ubuzima bwawe abo bose nabagaragu bawe bashinzwe gukorera Mefibosheti bashinzwe gukorera ubugingo umuntu akakubeshyera wimwanga ni umugaragu Imana yashyize mu buzima bwawe ngajya ahinga imisozi y'inyarurembo Imana ihimbaza aba bagaragu rero umubiri ni babiri niko Irembo Ryera TV Irembo Ryera TV invitation yo kwinjira mu murage w'ibyishimo byicana umva nezerewe cyane some ijambo ry'ima hala da simini marda soleta yuminima imani himba byishimo bizatwica dusome ijambo ry'imana bami gitabo cy'ambere cy'abami gitabo cya mbere cy'abami bice bibiri murongo wa 36 tuganire gato ijambo ry'Imana hanyuma dusenge dutahane invitasiyo yeshimo haravuga ngo Salomo aho arashimeye bukeye umwami atumira Shimeyi aramubwira ati wibakire inzu i Yerusalemu uyigumemo ntuzayivemo ugira handuke umunsi wavuyeyo ukambuka akageza ikidironi uzamenye neza ko utazabura gupfa amaraso yawe azaba ari wowe baho Shimeyi yasubiza umwami ati ibyo umbwiye ni byiza ukuvuze mwami nyagasani ni ku mugaragu wawe nzabigenza nuko Shimeyi abi Yerusalemu ahamara iminsi myinshi hasize imyaka 3 abagaragu babiri bashimeye baracika bajya kwa Kishi mwene Maka umwami w'i Gati bukeye babwira Shimeyi bati abagaragu bawe bari i Gati Shimeyi arahaguruka ashyira amatandiko ku ndogobeye ajya i Gati kwa Kishi gushaka abagaragu nuko Shimeyi aragenda abakura i Gati hanyuma Salomo abwirwa ko Shimeyi yavuye i Yerusalemu akajya i Gati akagaruka umwami atumira Shimeyi aramubwira ati harya sinakurahije Uwiteka nkakwihanangiriza rwose nti umenye neza ko umunsi wavuyeyo ukagira hano aho ugana hose utazabura gupfa ukansubiza ati ibyo uvuze ni byiza ndabyumvise none ni iki cyakubujije kwirinda indahiro y'Uwiteka n'itegeko yagutegetse Imana idufashe cyane dusoma ubutumwa bwiza kubwanditswe na Yohana ibice 12 umurongo wa 23 page 111 isezerano rishya 23 haravuze ngo mu bice 14 bya Yohana murongo wa 23 aravuze ngo Yesu aramusubiza ati umuntu nankunda azitondere ijambo ryanjye na data azamukunda tuzaza aho ari tugumane nawe Imana ihimbaza ndasubiramo Yesu aramusubiza ati umuntu nankunda azitondere ijambo ryanjye na data azamukunda tuzaza ahantu atuye nubwo yaba ari mu mwobo cyangwa muri kanevu tugumane nawe Imana ihimbazwe dusome n'ahandi umurongo umwe Yohana nanone turabirindura urupapuro tujye imbere ibice 12 umurongo wa 48 umva ukuntu havuze ibice 12 bya Yohana umurongo wa 48 havuze ngo unyanga ntiyemere ijambo ryanjye afite umuciraho iteka asubiramo unyanga ntiyemere ijambo ryanjye afite umuciraho iteka bagiye kumuvuga ijambo navuze niryo rizamuciraho iteka ku munsi w'urubanza ndashaka ko tuganira amagambo nahawe kubaganiriza n'umwuka ko umushumba yambwiye ko tuzaganira hanyuma n'inginga Yesu
angirira ubwo buntu ngo kugira ngo tuzaganire ahimbazwe cyane. Imana irashaka ko abantu bavuga ko bayikunda n'abayisenga n'abayiririmbira n'abavuga ko babwiriza ubutumwa bwiza n'abashumba n'abavuga ko bakijijwe batabivuga mu mvugo gusa, ahubwo babaho ubuzima bwo kwitondera ijambo ry'Imana. Abantu benshi uhura n'umuntu wakuyemo imyenda afite Bibiliya, wamubaza ngo ugiye, akakubwira ati nanjye ngiye mu materaniro ndirukanganye muri worship team. Ugahura n'abakuyeho akaboko kamwe akagasiga ku mutaye, baririmba bakarira amarira akabareba akavuga ko bakunda Imana. Ariko Yesu abyitegereje ukuntu abantu mu mitima y'abarini ryarya arava ngo umuntu nankunda azitondera ijambo rye. Ntabwo ibimenyetso by'urukundo bizagaragarira mu ndirimbo nyinshi no kubyina cyane, ntabwo ibimenyetso by'urukundo bizagaragarira mu batuye menshi n'abubatse inyubako nyinshi. Hoya, ntabwo ibimenyetso by'urukundo bizagaragarira kubabwiriza inkuba zigakubita, ntabwo ibimenyetso by'urukundo bizagahagararira mu bantu bavuga indimi cyane n'abahanuzi, ntabwo ibimenyetso by'urukundo bizagaragarira mu bashumba n'abiyita ba bishop. Ibimenyetso by'urukundo bizagaragarira mu kwitondera ijambo ry'Imana. Abantu baravuga bakabwiriza batitondera, abantu bashyira ijambo ry'Imana mu ndirimbo bakaziririmba batitondera, bagera mu nzego zitandukanye mu itorero ariko wabakurikirana ugasanga n'ibitondera ijambo ry'Imana. Yesu ashyizeho itandukaniro, haba ngo insengero nizishake zigwira ibihugu, abantu babivuge cyane, abandi babyamamaza cyane, babikorera amapibulisite cyane, ariko njye wabankunda mbarebera mu kwitondera ijambo ryawe. Nasuye ingo ebyiri z'abantu bitondeye ijambo ry'Imana, natembereye mu rugo rumwe rw'umugabo bita Aburahamu. Haleluya. Nasanze uwo mugabo ari intwari, bijya kuba nk'ibyawe. Ni intwari, birajya kuba nk'ibyawe, ariko sinzi niba ugishobora kwitondera ijambo ry'Imana nka kwa kundi wahagurutse. Aburahamu Imana imuhamagara, yamusohoye ahantu harenga hatatu cyangwa hano, yaramubwiye ngo ukwiriye gusiga inzu ya so, ugasiga umuryango w'iwanyu, ugasiga igihugu n'umudugudu ukajyaho nkwereka. Aburahamu arabikora, nk'uko nawe wagize amahirwe ukumva iryo jwi riguhamagara ukabikora. Mwarakoze kuza. Hanyuma agira ikibazo gikomeye, amara imyaka 25 adatwise atabyaye, kuko yarongoye afite imyaka 75 abyara afite 100. Ibyo hari n'abafite 28 bari mu ngo batarababona. Ibyo reka tubire, ndashaka kubageza mu bice 22 gitangiriro. Aburahamu ngo aricara. Aburahamu yari umukire, yari umukire cyane, wari afite abasirikare yatoreje mu rugo rwe 318, murumva atarakaze, afite abakozi babakorera. Umuntu wabonaga abashyitsi batatu akabaga inka, ubwo se ariko ari Eli Beteli yabaga zingahe? Ntabwo twabimenye, yabaga nyinshi tudafite aho twamenya bazitekera. Yari afite abagaragu, yari umukire, musumwe yicaye iwe, ntabwo nzi niba yari mu gikari cyangwa ku irembo. Haleluya. Ngo yicaye, yari asanzwe amenyereye gutambira Uwiteka. Hanyuma ngo umusumwe yicaye ngo yumve ijwi rimuhamagara, riramubwira ngo Aburahamu we, ati karame, ati ndashaka ko ntambira ibitambo. Aravuga ati se nabura kugutambira, warampaye amashyo ukampa imikumbi y'ihene n'iy'intama, ndagutambira. Yumva irindi jwi ry'imbaraga nyinshi cyane rimuhamagara, riramubwira ngo Aburahamu we, ni karame, ati sinshaka ibitambo by'amapfizi, sinshaka intama, sinshaka inka, shaka Isaka umuhungu wawe. Muri iyo minsi yari amaze iminsi yirukanye Hagari na Ishimayeli batakiba muri urwo rugo, amaze igihe barahavu. Isaka agize imyaka 12,
Aburahamu bigishushye iryo jwi rimuhamagaye rigishushye aravuga ati kumutambira kumbuga imvugo y'Imana iracyashushye n'ubuhanuzi n'ijambo ry'Imana riracyashushye muri nge atereka mfata umushyo aramubwira ati hoya akibitekereza aramubwira ati Aburahamu ni karama ati sishaka kumutambira kumbuga cyangwa Kacyiru ni bugufi ukora urugendo rw'iminsi atirenga uzamuka umusazi Moriya niho shaka kunambirira Isaka bibiri iravuga ngo yamaze ngo hari kure niko bibiri ivuga ngo hari kure cyane ngo nk'urugendo rw'iminsi atirenga Aburahamu afata Isaka amushyira imbere afata inkwi arimutwikije afata ikibiriti azafatishije umuriro afata n'icyuma gishya azamubagisha ngo bakore urugendo rw'iminsi itatu ku manwa na nijoro bibiliya ivuze ijoro ibivuze mu gihe cy'intege nke Aburahamu yaragiye umunsi wa mbere amasaha 12 amushiriraho izuba rya saa 8 rimurengeraho Isaka ari imbere Aburahamu ari inyuma abagaragu bakurikiye aragenda umunsi wa mbere bigeze nka saa 12 saa moya ngo bagwa agacuho bararyama ntabwo byanditse ariko nabasuye ntekereza urwo rugendo umva ni rworoshye ngo Aburahamu arukora arimo aritondera ijambo rye yamusura agasanga Aburahamu aracyafite icyuma gishya Aburahamu akajya akireba Isaka nawe ni igitangaza ngo akagifata akakimwereka ati ariko papa ati umushyo nguyu ati n'inkwi ndabona abagaragu bazikoreye ariko umwana w'intama ari nijoro baryamye baguye agacuho kubera umunaniro w'urugendo ngo mu ijoro bagenzura umutima wa Aburahamu ngo bagasanga aracyajya Moriya kubaga umwana umwe akanamutwika ngo yabikoze arimo aritondera ijambo ry'Imana Imana idufashe muntu nankunda azitondera ijambo ryayo na data azamukunda tuzaza ahantu atuye nubwo yaba yaranzwe nubwo yaba araciwe nubwo yaba afite izina ry'igisuzuguriro ntagira mugisha akitondera ijambo ryanjye tuzabana nawe haleluya Aburahamu ku manwa na nijoro yemeraga gutanga Isaka kubera imbaraga zo kwitondera ijambo ry'Imana ageze ku munsi wa gatatu asiga abagaragu arazamuka ngo mu ijuru babona ko yamaramaje kwitondera ijambo bavuze hari urundi rugo nagezemo nshaka kubaganiriza ni urugo rw'umuhungu umusore kiri muto cyane bita Yosefu ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo 1:21 Imana umusore bita Yosefu ngo yakunze umukobwa mu mudugudu amwibonera aramwibonera aramwikundira niba yaramubonye muri Eri Musimbizi niba yaramubonye muri Eri Beteli sinzi aho yamubonye ariko ngo yaramwitegereje ngo abone ari uw'igikundiro cyane araba ngo ndamukunze afata irembo ntago nzi ahantu yararaga kugira ngo abone amafaranga y'inkwano ntago nzi amajoro yagiye Yosefu kugira ngo abone ukuntu yageza uwo mukobwa mu rugo rwe akamuhindura umugore ariko byaramuvunnye yaramusabye naramukoye agi ari kugenda yatangiye gutanga invitation agiye kubona bona umukobwa aratwite akati se ko muri Betel ariwe bandangiye kogerageza muri rimu bakambwira ko ariwe nabona mu bakristo bo mu itorero yakagira nkabona ariwe bakavuga ko yitwara neza niwe mbonye atwite aramuhamagara ati arakano nashaka kukubwira kugira ngo abirebe neza ngo mu mutima aravuga ati mbivuyemo sinzarerera undi mugabo ntaza uyu mwana uyu mukobwa amukuru ngo kuko yari imfura kwagambirira kubireka abivuyemo yanze gutanga invitation ngo yumve ijwi niba yaryumviye kuburira Simbizi ahantu yaryumviye niba ari mu nzira asubiyeyo afashe icyo cyemezo ngo yumve ijwi riramuhamagaye ngo Yosefu we ni karame witinya kurongora umugeni wawe ne atwite ntiwitinya kumurongora kuko iyo ndafite
ariyo mwuka umwuka se ni biki atera indase ariko kuko yumvise ari ryo mwejuru ukora byitonde aravuga ati nacyo ubwo ikirinto bikamutware nzajya nkora inshingano z'umugabo mu rugo ati nubundi naramukunze ubwo mvuganye n'Imana reka ngerageze nkoramutwara ngo agitekereza atyo uyumva ijwi rivugiye mu ijuru ngo riramuhamagara ngo Yosefu we ni karame ati uramenye n'umukoreho umujyane komeza utange invitation umujyane umugeze mu rugo ajya kubwira ibyo akeneye byose ubimuhe ujye utane imbabura gukorana niwe ujye woze ibyombo ararushye ujye ugerageza nakenera imbuto abari z'umuha ntukamuhe ibyo adashaka kandi udakoraho ujye urara mu cyumba cy'abashyitsi udakoraho ujye ugenda wigengesereye Yosefu agafatisha imbabura akareba Mariya akunda agakikira adafite uburenganzira bwo kumukora abikora yitonze hamaze amezi tutamenye kuko urumva yamutwaye atwite ngo agiye kumva ngo barabyara aravuga ati wi ntunongeye gukora imirimo y'abagabo ngo bakibyara yumva irindi jwi Yosefu ni karame ntihungisha umwana na nyina kuko Herode agambiriye kwica uyu mwana na nyina Yosefu ahungisha Mariya ari kwitondera ijambo ry'Imana indirimbo ya Hoziyana mu gitabo cy'ubwami handitsemo amazina yaberi na Enoke Aburahamu na Mose cyanditse abahanuzi n'intumwa cumi n'ebyiri n'abahowe rya zina nanjye wanyanditsemo ntabwo nzi niba wayiririmba imbere ya Yosefu ntabwo nzi niba wayiririmba imbere ya Aburahamu babaye ubuzima badakunze kubera imbaraga zo kwitondera ijambo ni mu nkunda hari abagabo bagaragaje ko bakunda Imana mugabo bita Daniyeli ari mu bunyage ngo yabonye ibyo kurya by'i Babuloni biri mu rupfu harabe ngo sinzigera ndya ibyo kurya by'ibwa ngo ahitamo kurya ibiryo biciriritse n'abakene babona kandi aribwa ngo nzajya nywa amazi kuko ava mu mariba y'i Yerusalemu nzajya ndya n'ibishyimbo ngo bahubwo buzima abandi bajya kumeza ariko Daniyeli ari kwitondera ijambo ry'Imana ngo bigere ubwo abizira kubera imbaraga zo kwitondera ijambo ry'Imana ni mu nkunda muzitondera ijambo ryanjye nanjye na Data azabakunda hanyuma nashaka kubabwira ko abantu batazishobora kwitondera ijambo ry'Imana bazarimbuka twasomye inkuru y'umugabo umwe bita Shimeyi yatutse Dawidi yari rubanda ntiyari namutwara sibo nta hantu yarazwi arahagarara ngo Abusalomu yiyimitse ngo yitegereza Dawidi ngo aramureba ahunze ngo araseka cyane ngo atuka Dawidi umuntu wese utazi Imana abayeho ubuzima buyituka nubwo yabakora imirimo myiza umuntu wese utazi Imana afite kamere ya Adamu abayeho ubuzima bwo gutuka Imana mu bikorwa akora nubwo yaba ari umugwaneza Shimeyi kuko yari atazi Dawidi aramutuka Shimeyi ashushanya umuntu w'umunyabyaha utarahura na Yesu abaho ubuzima butuka Imana ariko ngo Salomo yime kuko Salomo ashushanya Yesu ngo amaze kwima asifiwe Yesu umuhungu wa Dawidi ngo arahamagara ariko ngo Shimeyi we bakimuhamagara aravuga tuko bisa kose ubwo natutse papa we bagiye kunyica ariko Imana ni nyembabazi Imana ntigira nk'uko abantu bagira ibyaha by'abantu byinshi bingana n'urukundo rw'Imana muri rimwe yari imyongo kandi ibyaha byanjye byari bikabije muri ibyo byateye urukundo Yesu kuza kunkunda Imana ihimbaza Shimeyi agenda afite ubwoba
narigize ngo babwire ngo kwa Yesu nago bahapfira na hantu ho gukirira ni indwara zose ni byaha byose n'ubumuga bwakumugaje iyo Yesu aguhamagaye akakoresha umutima wawe ukaza mu materaniro abaje kugukoramo umurimo mwiza wo kugukiza ahimbazwe Shimeyi ngageze imbere ya Salomo aramubwira ati mwana wanjye umva Yesu mwana wanjye iyo bakiri inzu ya Yerusalemu nacyubaye nzaguha n'abagaragu uyibemo iyo nzu amukura mu cyaro amuzana mu mujyi ubwo tujye wibera hano amaze kumwubakira amuha amabwiriza atazare aramubwira tuzaturi Yerusalemu gusa ntuzigera ugira ahandi ujya Shimeyi ati ni ukuri niho nzatura mugize se ngo abantu bari gukora ibyaha atari uko bahatinze abantu basubiye mu byaha ari uko bahatinze Shimeyi ngamara imyaka itatu yitondera itegeko ry'umwami ariko ngo nyuma y'imyaka itatu niko muza niko abantu baza gukizwa babyitondera bakigeramo babona abaririmbyi badefiriza bakavuga ati natwe tubikora babona abaririmbyi bagambana n'abakristo basanzemo bicara mu nteko bakanegurana bakagira ngo biremewe hoya nago byemewe ngo Shimeyi hatinze ahamaze imyaka itatu yitondera ngo yumva byamugoye abagaragu be baramucika ndaza kuba babwira aba bagaragu ngo baramucika ngo bambuka akageza ikidironi gasobanura umusaraba wa Yesu kuko kidironi mu ngoma za kabiri mu bice 14 ku mugabo bita Asa ngo nyina ngo witwa Maka ngo yigeze kumanura ikigirwamana cya Shera mu mujyi aravuga ngo sukira umugabe kazi ngo kubera ibintu wakoze ngo Asa afata ngo akura nyina ku bugabe kazi ngo afata ikigirwamana cya Shera yari yazanye ngo aragitwika arangije ngo kidironi aragitembana neguza mu gitondo baturirimbiye ngo iyo umuntu ageze ku musaraba ibimurushya byose abisigayo hanyuma ngo Yesu akaba umwami w'ubugingo bwe iyo umuntu ageze ku musaraba asigaye ibyaha ntaba yemerewe kuzasubirayo ngo yambuka asubiraho yavuye umugabo bita Shimeyi rero ngo arahirenga kidironi ingana n'imbaraga z'umusaraba umuntu wese wageze ku musaraba asigaye ibyaha n'ibimurushya akabiha Yesu ku musaraba akagenda nejejwe n'Imana akunze gutungwa n'iby'i Yerusalemu hanyuma Shimeyi ngo biramunanira ngo yambuka kidironi asubira mu gusambana hari yararetse akiri mu cyaro akiri mu byaha asubira mu kubeserana yari yararetse naratangaye umugabo bita Loti ngo hari ibintu atakoreye Sodomu ngo abikorera ku musozi w'uruhungiro Isodomu baratingana n'uwakabyirinda Isodomu basambana n'uwakabireka Isodomu iyo tuvuze Sodomu tuba tuvuze isi y'ibyaha Isodomu bakabeshyerana bakajya mu bapfumu no Loti akabireka ariko ngo buke yageze isowa ku musozi w'ubuhungiro ngo arasinda asindira muri korali asindira mu rusengero yarize Yesu umwami n'umukiza arasinda yambara ubusa arasambana akuramo ipantaro arabishobora ni igitangaza Loti ni umugabo w'igitangaza kandi n'aba bakobwa aba bakobwa bicaye aho ku musozi w'ubuhungiro nta yindi misiyo buzuye umwuka w'abadayimoni umeze nk'uwo abakobwa bari no pfo hirya ngo Balamu yoheje ngo mujye mujya mu materaniro mwambaye ubusawa mugerageze mwambara ubukanzu butuma bareba uko muteye aha ari abagabo b'Abisiraheli bazasambanira mu ihema ntibabimenyereye Imana idufashe cyane imbabazi barasambana batarabimenyere Imana irabarwanya mu gihe igitera mu Bisirayeli kubera umwuka w'abamowa ashaka ko dusenga Shimeyi arambuka ngo kubera ikibazo cy'abagaragu babiri ngo bari baramu ngo bari bamucitse nta kindi kintu cyateye Shimeyi kwambuka ngo ni ikibazo cy'abagaragu babiri ukanya ndababwira haleluya abantu bagira haleluya bene data dufite intambara ikomeye yo kurwana n'umubiri iyo usomye igitabo cya mbere cya Samweli igitabo cya kabiri cya Samweli bica 4 ndashaka kuvuga kuri abo bagaragu Dawidi yaravuze ngo ninde wo mu muryango wa Sawuli yatuvuze Sawuli ni umuntu wanga Imana Bibiliya imugaragaza nk'umuntu wagandiye Imana
kamugazaragaza nk'umubyeyi w'isi y'ibyaha. Hanyuma aravuga ngo ni nde wo mu muryango wa Sawuli, ni nde ukiri mu isi ngo mugirire imbabazi z'Imana? Baravuga ngo hariyo umuhungu bita Yonatani, bita Mefibosheti, umuhungu wa Yonatani. Haleluya. Baravuga ngo uwo mwana yamugaye ibirenge. Barabaza ngo yamugajwe n'iki? Baravuga ngo yamugajwe n'umurezi mubi wamuhetse aramuyufuka afite imyaka 5 ngo cyari mu gihe cy'intambara ngo aramuyufuka ngo avunika ibirenge ngo byatumye ngo mwihunga ry'umwami ngo batajyana. Iyo tuvuze kuvunika ibirenge mu isi y'umwuka, agakiza akavunika ryari mu muntu? Ni igihe yakiriye inyigisho mbi. Abarezi ni bande? Abarezi ni abashumba, abarezi ni abaririmbyi, kuko nibo bashinzwe kugaburira uyu mwana. Abarezi ni ababwiriza butumwa. Iyo twigisha inyigisho zitari iz'ubutumwa bwiza, tukigisha inyigisho z'isi, bitera abantu gukunda Imana y'ibiryo n'Imana y'amafaranga n'Imana y'amazu, bagira intambara z'ubuzima bikabaremerera kubana n'Imana bikabananira. Ngo nubwo bumuga uwo mwana yari yaragize ngo ku buryo mwihunga ry'umwami, umwami ntajya ahunga, ariko guhunga kwe, Yesu Imana ntigihunga, ariko hari igihe umuntu abaho ubuzima butagaragaza Imana iboneka mu bintu biboneka. Ugasanga umuntu ni umushomeri, ugasanga umuntu ni umukene, ugasanga umuntu ntagira haba, Imana ikamera nk'ihunze ku buzima bwe. Icyo iyo minsi mibi, kubera ko yakiriye inyigisho yo kumenya Imana y'ibiryo n'amafaranga, iyo minsi mibi kubana n'Imana ntibikunda, agahunga. Yesu yamera nk'uhunze ku buzima bwe, ntajyane nawe, ntiyemere kubana nawe muri icyo gihe. Hanyuma Mefibosheti ageze ibwami, baramubwira ngo uzajya usangira na Dawidi ku meza ye. Ni bande basangiraga? Mefibosheti niwe wasangiraga na Dawidi. Uyu munsi ubugingo bwawe nibwo bwaje gusangira n'Imana. Haleluya, haleluya. Mefibosheti ngakajya asangira na Dawidi, ari bwa bugingo, ari we mwami, ari yo Mana. Hanyuma abwira Siba. Siba ni nde? Siba ni umubiri. Aravuga ngo none uyu Mefibosheti kasangira n'umwami akabibwami, Siba aje gukora iki? Siba ni umugaragu w'ubugingo, Siba ni umubiri. Umubiri niwe mugaragu w'ubugingo. Imana iguhaye akazi, Imana ikugiriye neza, ibihaye umubiri wawe kugira ngo ubone icyo ukora, hanyuma bikorere ubugingo buzabona Imana. Haleluya. Hanyuma abahungu ba Siba ni abantu Imana ishyira mu buzima bwawe. Ari abakwanga, ari abakunegura, ari abakuvuga nabi, ari abagira neza ubuzima bwawe. Abo bose ni abagaragu bawe bashinzwe gukorera Mefibosheti, bashinzwe gukorera ubugingo. Umuntu akakubeshyera wimwanga, ni umugaragu Imana yashyize mu buzima bwawe. Nkajya ahinga imisozi y'inyarurembo, Imana ihimbaza. Aba bagaragu rero umubiri ni babiri, niko bavuze ngo abagaragu babiri barambutse. Hari igihe umuntu agerageza agakora ibintu by'isi ntibimuhire, uwo mugaragu akambuka, bikagusaba ko nawe uzesikoroka kugira ngo ubone iby'isi, bikagusaba kuzateka imitwe kugira ngo ubone iby'isi, kuko byaragucitse, ntibyakwemereye, uwo mugaragu akambuka. Kabiri, hari igihe umubiri wawe utajyuba neza, uwo mugaragu nawe akambuka. Ngo bombi bambutse, aravuga ngo nzabishakira nk'uko abandi babishaka, ntinshaka nzica abantu ariko mbona iby'isi. Hanyuma uko ni ukwambuka. Ngo amaze kwambuka, ngo kugaruka ntibyakunze, ngo yagarutse i Yerusalemu, kuko ngo niko babwiye umwami. Ngo baramubwira ngo Shimeyi yavuye i Yerusalemu ajya kwa Kishi aragaruka, ariko umva agarutse ntabwo Shimeyi w'ubugingo yongeye kuba umukoresha w'umubiri n'ibyo atunze, ahubwo ibyo atunze byaramukoresheje n'umubiri uramukoresha. Hari abantu baba mu rusengero ariko ari abagaragu b'umubiri, agakiza kabo katajya gatsinda umubiri, katajya gatsinda ibyiza, barahindutse abagaragu b'umubiri n'ibyiza. Imana idufashe cyane. Ndashaka gusenga. Umugore umwe, umugore wa Mukabadi ari mu bami ba kabiri bice bine, ngo yajyaga agira amavuta make nk'ayo ufite, ngo ayo mavuta ngo natume umwishyuza ataza kumwishyuza, ngo akajya mwinjira nuko abonye akavuga ati wowe umugabo wawe yarapfuye, n'abamubonye asohotse mu urwo rugo bakavuga ati se ko asohotse mu rugo rw'umupfakazi, ati byihorere kumva ye, umunsi twashyinguraga umugabo we batubwiye ko abamo umwenda, yinjira uko ashaka agasohoka uko ashaka, kuko uyu mugore aba mu mwenda w'abandi. Nagira ngo mbabwire kumwishyuza dufite, winjira hashaka, winjirira hashaka. Ni umubiri, umubiri ukwishyuza imyenda
ntuyihage. Umubiri ukwishyuza ibiryo utabona, umubiri urakwishyuza, waba ufite imodoka imeze gutya ukakubwira ati nshaka iriya, ukarara udasinziriye, uyu ni umwishyuza, akwinjira nuko abonye. Iyo aba nta mavuta ufite, mukabade arabimenya, harabanga amavuta ntunze yo kuririmba gusa no kubwiriza, ntabwo wahagarika imbere y'umwenda y'umwishyuza. Aravuga ati Elisa wambabariye ko mfite ikibazo cy'umwishyuza, kandi uwamwishyuza ukuntu abamubwira, aravuga ati nutanyishura mada abana bawe nzabagira imbata, nta kindi amukangije, aravuga ati abana bawe nzabagira imbata zanjye. Aba bana ni babiri, nabo uwa mbere ni agakiza, iyo umuntu yumvishe ijambo ry'Imana rikamukiza ababyaye agakiza, abagafite abafite Yesu. Uwa kabiri uhita ukurikiraho w'ubuheta ni umwuka wera, umuntu wese wabyawe n'ijambo ry'Imana arongera akabyara n'agatunga umwana umwe, arongera agatunga n'umwana wa kabiri witwa umwuka wera. Umubiri rero ukajya umubwira ati nutanyishyura abana bawe nzabahindura imbata. Hari abantu benshi bavuga ko bakijijwe kandi abana babo ari imbata z'umubiri, umubiri ugahora umutsinda, umwana ntagaciro afite, umubiri ukamutsinda avuga ko yahuye na Yesu, iby'isi bikamunesha avuga ko yahuye na Yesu, umubiri wahindutse bosi, agakiza agahinduka imbata, n'umwuka wawe uhinduka imbata. Ndashaka ko duse, ni iyihe mpamvu ituma abantu badakunda Imana cyangwa batitondera ijambo ry'Imana? Ndabivuga nihuta. Icya mbere, nakoresheje inkuru ya bene Eli iri mu gitabo cya mbere cya Samweli ibice bibiri umurongo wa 12. Ndabivuga nihuta cyane kugira ngo dutahe. Haleluya. Icya mbere, ngo bene Eli bari ibigoryi. Iyi mbaraga y'ubugoryi ntishobora gutuma umuntu yitondera ijambo ry'Imana. Aririmba atumva, akabwiriza atumva, agasenga atabyumva, aragoryamye ahantu hose. Kansobanure kuri ubu bugoryi nkoresheje abami ba mbere ibice 21 umurongo w'icumi, ngo ni abantu basenga ariko Yezebeli ngo yabagenzura, ngo akaba yabona ari abantu bashobora gushinja ibinyoma aba basangiye igaburo. Ngo ni abantu basenga bakaririmbana n'abantu bakararana mu masengesho, ngo ariko akaba yamubeshyera ibintu bibi ngo kandi avuye mu ibiri. Araba ngo Naboti yakunaniye, yanze kuguhura zabibu, mfite ibigoryi biterana nawe bimuzi neza, nzabibwira byiyirize, ubundi bigende bimushinje bazamutera amabuye. Ukugoryama ni ukubeshyerwa mwasangiye igaburo, mukararana ku kirago ntawiyoroshe imibi barya mwiza, warangiza ukamuvuga nabi mu bantu. Icya kabiri, ngo ntibari bazi Imana. Abatambyi, nituvuga abatambyi nimutekereze abashumba, bivuga iki? Iravuga ngo twebwe twese iyo tumaze kwizera Yesu umwami n'umukiza, ni Petero wabyanditse, aravuga ngo duhinduka abami n'abatambyi mu bwami bw'Imana. Ngo bari abatambyi ariko batazi Imana, ibaze ni ukuri kutamenya Imana ni ikibazo gikomeye. Icya gatatu, ngo bari batazi uko bagenza ibitambo. Hari umuntu utazi uko bagenza ibitambo, akaba atazi umwenda wo gutambana, ariko ngo Baroni bamaze kubimika ngo bahindutse abatambyi, baraze ngo ntabwo muzajya mwambara uko mubonye, hari umwambaro wagenewe abatambyi. Ariko kubera ko batazi kwitondera, ngo bafite ukuntu bambara uko babonye, bakavuga uko babonye, bakabaho uko babonye, ntibazi kwitondera. Bene Eli ni ibitangaza, bakora amahano nk'icya mbere ngo bakabe ibisambo, ntibamenye uko bagenza iby'ibitambo by'Uwiteka. Icya kabiri, ngo bakanya, ngo bari bajyaga ikinyabupfura gike, no muri korari baririmba mu bene Eli ntibabahugura, barabazi. uzibeshye, bagira ikinyabupfura gike, uzibeshye. Barubahuka, bakubahuka abantu b'Imana, bakubahuka n'Imana kubera kutamenya uko bagenza ibitambo, ngo ni abanyarugomo. Iyo ubahuguye bakuzamuraho intambara aho uciye hose, yigize mama paste, yigize uzabivamo. Ni abanyarugomo, bararwana, bafite amabuye atari ayasanzwe bacukura mu birombe,
bafite amabuye y'akanwa arakuvuga kujya agutera amabuye. Icyakane ngo kubera ukuntu babikora nabi ngo batumye abantu bazinukwa Uwiteka aravuze ati aho kugira nshira isoni aho kugira mbwirize nka Korodete nanashira isoni nabireka aho kugira ndirimbe nk'izo uririmba nabireka aho kugira ngo mbe umuhanuzi nka ntuzu natukana nzabireka aho kugira ngo mbe umuririmbyi umeze kuriye unasambana usinda ku karubanda bakamuterura nabireka ngo batuma abantu bazinukwa suyema cya gatanu ngo barasambanaga cyane bagaca inyuma abo bashaka bakabikora. Cya gatandatu ngo bagiraga isumbi cyane. Icya karindwi ngo bateraga imigeri ibitambo by'Uwiteka n'amaturo y'Uwiteka. Ntibazi uko batura Uwiteka, ntibazi n'uko bamutambira, ntibazi kurobanura ko byose ari Imana yabahaye. Bakarya n'icyacu, bakarya n'amaturo y'umutima ukunze, bakarya n'abakene. Bari bazi kubirobanura. Icya munani ngo bitungishaga ibyiza. Iyo bajyaga guha Imana ngo barobanuraga ngo ibyo bayiha ngo bakarya mbere y'Imana, ariko ntibitanga ngo bakagira ibintu. Hari utuntu tubiri yajya gukuramo umufuka, kandi niyo yamuhaye kweza, yamuhaye akazi abandi n'abashomeri, yamuhaye guhirwa mu nzira ze. Ntiyasenye isitoki, ndabona ari afite ingobe. Icya cyenda ngo barahonjotse, guhonjoka ni umurengwe. Mugabo bita Nowa, namubwiye ba mu gitondo ngo yarahinze isi yari ivumwe ngo ikajya yerera abandi bitovu ngo we ikamwerera umweru. Hanyuma Nowa ngasinda mu mugisha w'Imana. Abantu basinze mu mugisha w'Imana, bambariye ubusa mu mugisha w'Imana. Icyanyuma ngo bacumuzaga abantu ngo bakarenga gucumuza abantu ngo bagacumuza n'Uwiteka. Araba ngo none ko umuntu nacumura ku wundi ari njye uzamuca urubanza, uncumuyeho nzamukorera iki? Imana irabahana. Umva ingaruka rero. Icya mbere ngo yahise ikura ubutambyi muri urwo rugo. Ingaruka ikomeye yo kutitondera ijambo ry'Imana ni uko umuntu anyagwa ibyasezeranijwe. Imana rero iramubwiye ngo nzakugirira neza, ikamuhindura umwanzi wayo. Icya kabiri ngo ntiyigeze ibemerera kuzarama. Navuze ngo nta muntu n'umwe uzagera mu zabukuru bazajya bapfa bakenyutse. Nzabakenyura. Icya gatatu ngo abandi nibabona ibyiza ngo bo bazabona amakuba, mu gihe abandi bishimye nzabababaza. Icya nyuma ngo nzabatera gusabiriza ngo basabe n'abo bintu, ngo nzima ifeza ibiganza byabo, ntibazigere bahira. Ndashaka ko dusenga. Unkunda, umuntu nankunda azitondera ijambo ryanjye, nanjye nzamukunda, na Data azamukunda. Tuzaza hafi tugumane nawe. Agira ngo dusenge. Irembo Ryera TV, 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 Irembo Ryera TV.